Ese reka tubasuhuze tubifeze gukomeza kugubwa neza turi Kigali Pele Stadium hasorejwe umukino ikipe ya Polisi FC itsinzemo ikipe ya Gasogi United igitego kimwe ku busa igitego cyatsinzwe na Ani Elijah ni n'umukino ikipe ya Polisi yawushijemo penalty yawushijwe n'uwitwa Byiringiro Rage mu gice cya kabiri ndetse ikindi nakubwira uko ikipe ya Gasogi United yabonye ikarita y'umutuku yahawe uwitwa Nkubana Marke n'umukino wari ukomeye nyuma yuko ikipe ya Polisi yari maze imikino myinshi rwose itabona amanota nyuma yuko yari iri kubona resultat ziganjemo kunganya cyane kandi iri muri course yo gushaka igikombe cya championnat nyuma yuko iri gukina n'amakipe agiye atandukanye hano muri Rwanda Premier League bisa naho bihanganye ariko yo bigaragara yuko ataraba tayari ndetse ikindi nakubwira nuko ikipe ya Gasogi yarije gukina uyu munsi ariko nyuma yuko yari yaratakaje umukino yakinnyeemo muri weekend n'ikipe ya Marine ndetse yanawutakaje ku bitego bibiri ku busa uyu munsi rero bari baje gushaka uburyo bakongera gushaka amanota kugira ngo bakomeze bahatane kugira ngo bongere bagume muri Big 4 cyane ko ikipe ya Gasogi uyu munsi yaje gukina n'ikipe ya Polisi Gasogi ari ya gatatu Polisi ari ya mbere umukino rero uko wagenze mu gice cya mbere byasaga naho kati ubwo ugeze mu kibuga ikipe ya Polisi ikipe yari ifite abakinnyi bayo bose guhera mu izamu Onesime Junior mu izamu nyuma yuko witwa Patience niyongira koza amakosa yanatumye ikipe ya Polisi itakaza amanota byanatumye nyine umutoza ahitamo kumwicaza nkuko yagiye anabisobanura mu kiganiro n'itangazamakuru ubundi nkuko kugenda munabibona nyuma rero ikipe ya Polisi uyu munsi rero yakoze impinduka muri axe yabo nyuma yuko Zidane yari yarushije amakarita uyu munsi bari bazanye witwa David Chimeze ari gukirana na Yakubu mu gihe kuri kabiri n'ubundi byari bisanzwe yari witwa Ndayishimiye Didier Ndiyodoneke y'inzotanga kuri gatatu yari Christian n'ubundi bisanzwe ndetse unasanzwe unabafasha cyane mu kibuga hagati hari abakinnyi babo n'ubundi b'ingenzi babo batatu witwa Henry Musanga muri iminsi mwabizi ko adahari ndetse mu bandi bakinnyi bari bahari witwa Gakwere Onari yarahari yafatanyije n'uwitwa Simeo mu gihe witwa Kwitonda Rebaka yakinaga nimero 10 mu gihe abawinga babo Byiringiro Rage yarahari nubwo bavuga yuko yatangiye atari neza nyine ko nyuma yaje gusa n'ahakombenka mu bakinnyi b'imbere bakina imbere n'ubundi Byiringiro Rage yakinaga uruhande rumwe rundi runyuraho Richard Kirongozi bazombwa mu gihe batakishaga witwa Ani Elijah mwabizi ko muri iyi minsi yashize witwa Ani Elijah atari we wari uri gukina bari kwitabaza izindi mbaraga zigiye zitandukanye zirimo no kugerageza bamwe mu bakinnyi batari bamaze iminsi bakina urabizi ko witwa Ingabire Christian bakunda kwita Tia ari wari umaze iminsi ari kujya abanza mu kibuga byanatumaga kenshi tujya kubona Rage ari gusa naho ari gukina mu 9 uyu munsi bari bongeye kugarura witwa Ani Elijah nyuma y'uko yari yagize match isa naho ari nziza simbuye kuri match yamusanze ku ikipe ya Gasogi nabo basaga naho bari kwitabira abakinnyi babo bose b'ingenzi bashobokaga mu izamu n'ubundi bari bongeye kugarura Gayeri nicyo twavuga kiyasaga naho ari impinduka cyane kuko nyuma yuko witwa Cyuzuzo Emeye Gayeri akoze match isa naho ari mbi cyane rwose kuri match ya Gicumbi akanatanga ibitego bibiri baje gufata umwanzuro wo kumusimbuza umwana witwa Ndagijimana Leandre byaje gutuma nyine amara hafi match eshatu cyangwa enye baramwicaje ariko uyu munsi bari bongeye kumugarura Cyuzuzo Emeye Gayeri wari mu izamu kabiri n'ubundi yarahari Nkubana Marke witwa Udahemuka Jean Dodier kuri gatatu n'ubundi nawe yari yitabajwe muri axe yabo bari bongeye gukoramo impinduka witwa Muhindo Kore yongera gutangirana na Adolphe Hakizimana nyuma yitwo yabivuze Fabrice agize ikibazo cy'imvune kuva yakira ntabwo warongera kugaruka mu kibuga mu gihe mu kibuga hagati harimo babasore n'umundi bamaze iminsi babafasha witwa Ngono Erive Ferna Erundo yarari mu kibuga hagati yafatanyije na Moderi Akbar ndetse na Hakim Hamisi wakiraga kuri 10 abandi rumwe rwanyiragaho Dani n'ubundi nk'ibisanzwe urundi ruhande runyuraho witwa kukoite udo ibyoke batakisha witwa Kazimwe Faizo byanatumaga nyine ikipe ya Gasogi United igerageza gusa naho yijajara uyu munsi navuga yuko match ikipe ya Polisi yasaga naho yatangiye umwanya mwiza wo gushaka intsinzi binatandukanye nyine n'ikipe ya Gasogi yabonaga kugenda isa naho ikipe ya Polisi itakaje nkuko dusanzwe tubizi Polisi ni ikipe igerageza guhanahana cyane binatuma akenshi na kenshi ikipe bari gukina akenshi bitariyirusha cyane byanatumye match zimwe na zimwe baragiye batitakaza kubera yuko
bamara igihe kinini bakereya uburyo bwinshi bwo gutsinda igitego ariko ntibatsinde tuma ikipe ya polisi kugeza kuri ubu ngubu atari yo kipe imaze gutsinda ibitego byinshi ariko tutirengagije ko ariyo kipe ikina neza bakina neza bagakereya uburyo bwinshi ariko uburyo batsinda mu izamu ubona ko ari bikeya muri limite n'ikibazo ubuyobozi bw'ikipe ya polisi ndetse na staff tekinike birimo n'umutoza bagomba kugenda basa naho barebaho cyane bagombaga gusimbura bonaga ko amaraso bashyahura reba kuri benshi ukabona ko ikibazo witwa Didier yongereye amasezerano nta kintu on va pas punir nos joueurs mais on doit faire le visionnage pour corriger la prochaine fois pour pas faire les mêmes erreurs bituma umutoza nawe asa naho agabanya uburyo abashyira mu kibuga ikipe ya Gasogi nabo bamaze igihe batakaza imikino kuko uyu nguyu ubaye umukino wabo wa gatatu wikurikiranye batakaje nyuma y'uko muri weekend bari batsinzwe n'ikipe ya Marine ibitego 2-0 nyuma y'uko rero aho ngaho umukino wa Marine wabanzirizwaga n'umukino batsinzwe muri ikipe ya El Hilal ibitego 2-0 n'ubundi hano kuri Kigali Pele Stadium bityo rero ikipe ya Gasogi nayo itari mu mwanya mwiza kuko yaje gukina uyu munsi ku mwanya wa gatatu ariko nubwo ari ku mwanya wa gatatu ni ikipe karenti itameze neza byanatumaga nyine bishyira mu mwanya mwiza muri imwe place ikipe ya polisi nayo nubwo itari imeze neza kuko imikino itanu bari bakinnye bari bamaze kunganya mu match zigera kuri enye nuko ko baherukaga no kunganya n'ikipe ya Musanze n'ubundi hano kuri Kigali Pele ikindi nakubwira nuko ikipe ya polisi ahangaha kwitwara neza uyu munsi bivuze gusa naho byongera kugarura umwuka mwiza nyuma y'uko bari no kwitegura kugarura bamwe mu bakinnyi babo barimo uwitwa Alain Katerega ufite icyumweru imbere kugira ngo yongere kugaruka muri timu ndetse uwitwa Emmanuel Arnold Okwi nawe yavuga ko rwose ngo agifite hafi icyumweru kugira ngo yongere kuba yagaruka muri timu n'ibyo umuntu yavuga kuri uyu munsi witwa Byiringiro Lage yasaga n'aho atari ameze neza muri match ndetse byanatumaga imipira myinshi yamugeragaho ayitakaza ariko yaje gusa naho akora extra individu aza gusa naho atanga umupira navuga ko ari mu bwenge cyane kuri Richard Bazomba kirongoza umupira yaje gugusha byanatumye nyine ikipe ya polisi isoza itsinda igitego kimwe gusa ni igitego cyiza cyatsinzwe n'utwa Anirija ni igitego cyiza wabonaga ko igitego cy'abataka ni igitego navuga ko nawe yarakeneye kugira ngo yongere gusa naho agaruka mu mujyo mwiza w'abataka nk'umukinnyi wari umaze igihe kinini ahabwa umwanya ariko atari gutsinda umwataka waguzwe amafaranga menshi ndetse nibuka ko yanavuzwe mu makipe atandukanye arimo ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi habuze gatoya rwose ngo yakinire ava mu ikipe ya Bugesera nyuma y'uko yari yarakoze performance nziza akanaba na top scorer mu mwaka ushize ntabwo yayitwaye neza bikabije cyane byanatumye nyine ikipe ya polisi itangira kuba yashaka uburyo yamuranforsa ari nabwo bazanye witwa Manuel Okwi ndetse kubandi navuga bageze performance nziza witwa Christian ize performance nziza uyu munsi nyuma y'uko yari amaze igihe kinini nawe bona ko aratera cross zikabura abantu bazataka ariko uyu munsi navuga ko apari ko yari yambaye n'igitambaro ubwo murabizi nyine yuko Zidane ntabwo ari uhari nabigarutseho cyane ko yari yarujuje amakarita uyu munsi ntabwo yari ahari byanatumye Christian wari wambaye brassard uyu munsi yitwaye neza nawe kuri axe centrale yiwe ya polisi witwa David Timezi ndetse na Issa Yakubu ntabwo navuga ko bagize match nziza ariko ubona ibyo ngibyo nabivuga bitewe n'uko nabo bayi match ari baro navuga ko nyinshi bagiye batakaza ndetse byanashyiraga ikipe ya polisi mu mwanya mubi kuba yatsinda igitego ariko tubuze no kubigeraho ko ikipe ya Gasogi nabo hari uburyo bagomba gukosora kuko nabo barakina ariko ntago batsinda ubwo ku bandi bakinnyi umuntu yagenda agarukaho mu kibuga hagati witwa Irango Dukunda Simeon navuga ko yageze akazi kasa naho katamgoye cyane bitewe nuko abasore b'ikipe ya Gasogi bakiri mu kibuga hagati ntago bigeze bamuha akazi kenshi cyane ubwo binajyanira nyine na Gakwaya Ronald ndetse na Kwitonda Alebaka ku ikipe ya Gasogi umuzamu Cyuzuzo Emegael yitwaye neza uyu munsi nyuma y'uko yari yakoze amakosa agakurwa mu kibuga uyu munsi yongeye kugaruka mu kibuga ndetse yitwara neza apari kuba yakuyemo na penalty yakuyemo n'igitego cy'uwitwa Risale Richard Kirongozi ubwo
ikindi navuga ko ikipe ya Gasogi ikipe igerageza gukeya uburyo bwinshi binajyanira nyine n'abafurubaka babo yaba uwitwa Nkubana Mark ndetse n'uwitwa Udahemuka Jean de Dieu bagerageza gushyira imipira myinshi muri box ariko ukabona ko Gasogi iracyafite ikibazo cya rutahizamu nomero 9 nyuma yuko batakaza uwitwa Aline Mbaye bongeye kuzana uwitwa Kazungu Faizo ubona ko nawe atarapira muri shampiyona y'icyiciro cya mbere mu Rwanda ubona ko ntabwo performance ze zirahura neza nizo abandi bakinnyi nyine nka performance y'umukinnyi navuga ko tuba twifuza ngo ikindi navuga ku ikipe ya Gasogi nuko nguko nyine bakoreye uburyo bwinshi binyuze ku bakinnyi kuko icyo kudo ibiyo karagerageza ariko ukabona ko nta muntu uhara muri box wo kwitaba baro akora ubwo ni match yabaga uyu munsi ku munsi w'ejo ku gatandatu hazaba imikino myinshi cyane ariko icyo nakubwira nuko ikipe ya APR FC izabikina n'ikipe ya Gorira ahangaha kuri Kigali Pele ku isaha y'isa 9 n'ikipe ya APR irizaza gukina nyuma y'uko imaze iminsi yitwara neza yatangiye shampiyona isa naho ifite resultats zihindagurika ariko uyu munsi navuga ko apari ya match nk'eshatu bamaze gukora nubwo zirimo izi mikino y'ibirarane ikipe ya Marine ikipe ya Etincelle ariko navuga ko APR noneho yongeye gusa naho igaruka mu murongo nyuma yuko baheruka gukina banganya n'ikipe ya Polisi muri weekend yashize ndetse uyu munsi bari buze kuba bagaruka gushaka amanota ku ikipe ya Gorira navuga ko nayo itari kwitwara neza muri iyi minsi ubwo ni match tuzaba tubakurikiranira hano nabwo tuzaba duhari tuganira n'abafana tureba uburyo performance z'abakinnyi b'ikipe ya APR nabo bagenda bitwara ubwo abasore babo bitwa ba Sheikh Jibril Watara mwabonye ko yagarutse abasore ba Memera Dao mwaramubonye ko ku munsi wo ku gatandatu kuri Polisi yari ari muri bench byanatumye nyine wenda abo staff technique ikipe ya APR ntabwo yigeze imwitabaza kugira ngo be bamwifashisha ku ikipe ya Polisi ariko ntekereza ko ku munsi w'ejo bwo arahari witwa Memere Dao nawe azaba ari tayari cyane ngo Watara Memere Dao bandi basore babo baruboneka bitwa ba Nige na Kerema nabo bazaba bahari ku munsi w'ejo bwo ikipe ya Sport ku munsi wo ku cyumweru izabikina n'ikipe ya Bugesera mu karere ka Bugesera naho tuzaba duhari kugira ngo tugende tubakurikirira amakuru 5 kuri 5 Pascal ndi kumwe na Sam kuri kamera ubwo komeza ume hano kuri channel yacu kugira ngo amakuru